Skyto mu mazi abira ashinjwa gukubita no gukomeretsa umugore we. Amakuru mashya aravuga ko umusore wamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga nka Skyto yatawe muri yombi na RIB akurikiranweho ibyaha bikomeye birimo gukubita no gukomeretsa umugore we. Kuri uyu wa 11 Gicurasi 2026 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi Hahirwa Basenga Timote uzwi cyane nka Skyto ku mbuga nkoranyambaga, aho uyu mugabo akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake umugore we bashyingiranywe byemewe n'amategeko ndetse no kumuhoza ku nkeke. Biravugwa ko ku wa 5 Gicurasi 2026 uyu Skyto yakubise umugore we ndetse akanamuruma ugutwi mu buryo bwateje impaka ku mbuga nkoranyambaga, abantu bari kubigarukaho cyane. Nk'uko RIB ibivuga, ibi byabereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Nduba, agari ka Gasanze wo mu mujyi wa Kigali. Kugeza ubu Skyto afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Nduba mu gihe dosiye ye iri gutunganywa ngo ishyikirizwe ubugenzacyaha. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitsiyeri yavuze ko umuntu wese ukora ibyaha nk'ibi adashobora kwihanganirwa kandi ko amategeko azakurikizwa. Ese wowe ubitekerezaho iki? Ese ibyamamare bikwiye kubera urugero rubi urubyiruko bigaragara mu bikorwa nk'ibi by'imyitwarire itari myiza muri sosiyete? Tanga igitekerezo cyawe muri comment. Niba ukunda amakuru nk'aya, kanda subscribe na like kugira ngo utazacikanwa n'amakuru meza tuba twagiye tugutegurira umunsi ku munsi.